Abanyarwanda twese umutima umwe wo gukunda igihugu no kugikorera, twese nk'umuntu umwe, igihugu kimwe. Ninjiye muri izi nzego guhera mu mwaka w'2011, aho nagiriwe icyizere n'urubyiruko, natorewe wa mwanya w'uburinganire n'ubwuzuzanye, aho manda y'imyaka 5 yarangiye nongererwa kugirirwa icyizere na rwa rubyiruko kuva muri 2016 kugera uyu munsi, ari naho nagiriye amahirwe yo kwinjira mu nama njyanama y'akarere ka Nyamagabe, nka bumwe muri rwa rwego rufata ibyemezo. Icyo twishimiye cyane cyane nk'urubyiruko ni hahandi hashobora kuboneka amahirwe akareba urubyiruko, tukaba nyambere mu gushishikariza rwa rubyiruko rwadutoye, ndetse tukaba na ba bandi bazamura ibya byifuzo by'urubyiruko kugira ngo bibashe gukemuka. Muri ino minsi turi kwitegura amatora y'inzego z'ibanze, nagira ngo nshishikarize urubyiruko, cyane cyane abagore n'abakobwa, ko bagomba kwitinyuka kuko barashoboye, bashyiremo kandidatire, bajye kuyobora za njyanama z'utugari, za njyanama z'imirenge, ndetse banabaye byiza bakayobora na njyanama z'akarere. Nabashishikariza rero kugira ngo bitinyuke kuko barashoboye, imbaraga zabo zirakenewe mu kubaka umuryango twifuza utekanye, ndetse n'igihugu gikeneye imbaraga zanyu kugira ngo mubashe kugiteza imbere. Turebye u Rwanda uko aho rugeze na population yarwo, abagore nibo benshi, bivuze ngo bafite uruhare runini mu iterambere ry'igihugu. Tubaretse rero tukabagumisha mu rugo byatugora cyane. Mudamu twamenyanye n'ubundi mbizi ko aba mu nzego z'ibanze, kandi nzi ko bitazangora kubana nawe. Ndamufasha mu kuzuza inshingano ze, byongeye mu z'akazi simubangamire. Nk'uyo madamu yagiye muri izo nshingano, ntabwo njye bimbuza kuba nafasha umwana gukora umukoro, kumutegura nkamujyana ku ishuri, yenda nkaba nanamuvanayo, n'utundi turimo kureba ko urugo ruhagaze neza cyangwa mu rugo bimeze neza. Nashishikariza abandi bagabo bafite abagore babo bafite ubushake bwo gutanga kandidatire muri aya matora ya vuba y'inzego z'ibanze, kandi bafite ubushobozi, bakabashyigikira, bakabatera imbaraga, kuko nabo barashoboye kandi batuma igihugu gitera imbere ndetse n'imiryango yabo.